kankura mutsuye mukunzi wa Bwiza TV wakoze subscribe na utarayikora kubwira ko uyu numwanyo kugezaho inkuru idasanzwe. Iyi ni inkuru y'umupadiri Padiri Nahimana Thomas. Umupadiri akaba mu gihugu cy'u France. Umupadiri yavuye mu Rwanda mu mwaka wa 2005 ahava agiye kwiga, ariko ageze yo birahinduka aho umunye politique. Uyu mupadiri yirukanwe muri diocese Katolika, diocese ya Cyangugu, aho yirukanwe azira kuba yaratatiye amahame ndetse n'amategeko ya Kiliziya Gatolika. Uyu yashinjijwe kuba urwango aho kwigisha ibyahuza abantu. Padri Nahimana kandi kuri uyu munsi aravugwaho kubyara umwana, umwana ufite imyaka 16. Uyu mwana yamubyaye akiri umupadiri. Akavugwaho kandi ko kuva yabyara uyu mwana nta na kimwe aramufasha. Haba mu kwiga, haba mu kumurera, uyu Marita akaba ari ubikora wenyine. Padri Nahimana ni umwe mu bakunze kuvugwaho kubiba urwango no kugira ingengabitekerezo ya Jenoside. Aho kuva yagera i Burayi, kuva yagera mu gihugu cy'u Bufaransa, ahanini usanga avuga ko arangajwe imbere n'ubukuru butegetsi buriho uyu munsi wa none mu Rwanda. Tugiye kuri uyu Padri Nahimana, nakubwira ko yabyaranye na Murangije Imana w'imyaka 44. Uyu kandi Murangije Imana arasaba Padri Nahimana bamaze imyaka 16 babyaranye ko yareka inyigisho mbi zo kurwanya ubutegetsi bw'u Rwanda, akaza akamufasha kurera no kubaka igihugu cy'ababyaye. Uyu Murangije Maria wavukiye mu murenge wa Nzaha mu karere ka Rusizi mu ntara y'Iburengerazuba, ubu akaba atuye mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo. Akaba yaramenye na Padri Nahimana kuva kera kuko bari baturanye, byageze naho baba inshuti bitewe na byinshi bari bahuriyeho birimo no gusengera hamwe. Uyu Murangije Maria avuga ko baje gukundana na Padri Nahimana ndetse babyara n'umwana ufite imyaka 16 y'amavuko. Avuga ko akimara kubyara, haba mu kurera uyu mwana wavutse muri 2003, ati ahagendeye i Burayi nta bundi bufasha nigeze mbona. Avuga ko kandi kutamufasha kurera uyu mwana byamugizeho ingaruka, ati icya mbere kurera umwana wenyine biravuna kandi biragora. Nitwa Marita Murangije Imana, mvuka mu murenge wa Nzaha mu karere ka Rusizi. Uri umuseribateri? Ndi umuseribateri ariko mfite umwana. Nahimana Thomas ndamuzi, avuka mu murenge wa Nzaha. Nawe nanjye mvuka. Muziranye gute? Tuziranye nk'abantu bavuka hamwe, baziranye bo mu bihe bimwe. Kuko se mufitanye umwana nk'uko bivugwa? Turamufitanye. Umwana mufitanye afite imyaka ingahe? Afite imyaka 16. Yitwa Impano Aduhira Deodatuzi. Mwabyaranye mu muhe mwaka? Wabyaye ryari? 2003. Ese ukimara kubyara Padri Nahimana utwaye inda yari azi ko umwana utwite ari uwe? Yarabizi. Aragufasha se? Ni byagenze gute? Nyine muri ubwo buzima wabayemo ufite inda kugeza ubwo ubyaye Padri Nahimana we yabyaye, byari bimeze gute wowe nawe? Wari umugore we cyangwa mwarabyaranye gusa? Oya, ntabwo nigeze mba umugore we, twarabyaranye gusa. Oya, aho agenda i Burayi nta bundi bufasha, ntabwo. Yagiye i Burayi umwana afite imyaka ingahe? Afite imyaka, yagiye demisenke, afite imyaka ibiri. Ubundi se mubyarana wari ufite imyaka ingahe icyo gihe wowe? Narafite imyaka 20 n'umwe. Ndetse yakubwira ko muzabana cyangwa akubwira ko ari uko mugomba kubyana cyangwa se mugakundana gusa? Nta mwanya wabonetse wo kubivugaho ibintu nk'ibyo. Igihe cyo kubivugaho yahise agenda. Kuvugana ntimurongera kuvugana? Kuvugana ku bintu, ku kintu nk'icyo ntacyo. Kuvugana wenda gusuhuzanya,
yaje kumvugisha ambwira ko yagiye nkabwo ariko kuvuga ngo tuvugane ku byerekeye umwana kintabye hanyuma hari icyo tuvuga ngo wenda se usibye padi nta imana wenda n'umuryango hari icyo bagufasha cyangwa bagufashe kurera umwana nta kintu ukurikije uko umuzi rero ubundi umuntu yavuga ko ari muntu ki kuko ari muntu ki ubwo njyewe uko muzi aho muherukira padiri Nahimana yari umupadiri nyine unakundwa n'abantu bose aba benshi aho yabaye baba nta ibintu byo kuvuga ngo bibi by'urugomo se ibyo nizo nyigisha wumva atanga nabyo mbona byabigize nyuma cyane nyuma ahagereye Burayi ariko mbona akiri mu Rwanda ntabyo yagiraga Nabitewe n'iki shakwara bitewe wenda no gushaka nyina maramuko uko kose wumva bagerayo bagahinduka ukurikije uko umuzi suba gikorwa byari icyo byageza n'ibyo wumva ubona ari icyo byageza ku banyarwanda cyangwa n'abandi bantu ni iki se byageza aho nyine ko ntacyo iyo bigereye icyo bigeza aho aba yarahereye ubu ngubu namubwira akava muri ibyo bintu arimo mu byo bintu arimo agatanga inyigisho nziza zubaka nyine igihugu zigerera n'abantu akamara kuba atagufasha kandi mwarabyaranye umva nta ngaruka byaguteye ingaruka nse ingaruka nazo ntizabura cyangwa rikorera umwana wenyine biravuna kandi biragora umwana agize imyaka 15 16 ataramubona urumva yahise agenda nyine mu maparuwasi hirya no hino nta gihe twagize tubona cyo kuvugana ubu aragusuhuza gusa nta kindi akubwira nta n'ugakubaza umwana ntacyo umwana aho nyine arababizi ko yakuze azi ko yakuze gusa nta bufasha ubundi nta n'icyo na kimwe nta no kubaza umwana ariga nta n'iki ntacyo gusa mu bihe byashize niho numvise ambwira ko yamwandikishije inama namugira njyewe umva keretse hari nimubonye nka gutya nkamukurura n'amatwi nkareba koko ari nawe nkamubaza nkamva ukuntu yahindutse uko umva ukuntu atesheje isi yose ateje impagarara nyine njyewe namusaba ko yahinduka akatanga inyigisho zubaka ndetse byaba ngombwa akanataha mukono uko azi gutanga amasomo atanze amasomo meza byaba ari byiza cyo ntekereza ko na parvenye kubonana nawe tukabonana gutse twicaye wenda hari icyo byatanga abiga muziho ubwo jenoside kirangira ubwo ho ikirangira yari kiri n'umwana muto w'agasore ngo nanjye nibwo nigaga muri secondaire twaba duhoraga mu reunion de vacances ari umuyobozi wazo amanama ibikorwa mbese ubona bihuza abantu ibikorwa sosiyali ukabona nta kibazo pe n'abantu bamukunda n'urundi rubyiruko tumukunda tumwibonaho bo abapadiri 99 nta nzi bindi byo ko yaye yagize nama wowe ukeka ko yaba yarahinduwe n'iki kuko yageze hanze agatangira ageze iyo hanze banza ari abandi yasanze zaraba basangayo cyangwa se ibyo bigera hanze ntawamenye ntiyasezeye ngo ambwire ngo ndagiye njyewe gusa nagiye kumva numva
ngo yaragiye umva na telefone zanze tarazaho nta telefone nari mfite ntacyo nagiye kumva gusa ngo yaragiye nuko nyuma haza mboya numva ngo yaragiye gusa noneho nyuma yaho hashize nk'imyaka ariko nabwo haciyeho imyaka da nyine nkajya numva ngo ya arimo binyamakuru se watambuka nk'ahantu kure tugenda muri bisi kumva kumva nk'umuntu aravuze atuye n'uyu nibi umva nk'amakuru ye nkayumva gutyo ntabwo namenya ngo icyamujyanye ni iki sinari nzi gutyo ariko mbere agenda nabumvise ko agiye kwiga Bijyanye n'uko umupadiri yaba yarabyaye akamuheruka muri 2005 ndetse ntabashe kumubonera ibigomba kumurera ngo afatanye na nyina. Ikindi wamenya n'uko mu mategeko bigenga abasaserdoti babujijwe gukunda urukundo rubageza kubyara cyangwa gushaka abagore. Nahimana we biravuga ko yavanze imirimo ya kiliziya no kujya mu rukundo nabo yigishaga kugeza babyaranye. Yirukanwe kandi na diyosezi ya Cyangugu imushinja gukora politiki no kugaragaraho ingisho z'urwango. Icyo wamenya kuri Padiri Nahimana ni uko uyu mupadiri akomoka mu murenge wa Nzaha mu karere ka Rusizi mu cyahoze ari perefegitura ya Cyangugu, akaba ari naho yakoreye imirimo y'ubusaserdoti anahayobora paruwasi ya Mayange mbere y'uko ajya i Burayi muri 2005. Ubwo yageraga mu Faransa muri 2005, Padiri Nahimana yashinze igitangazamakuru cyitwa Le Prophète, igitangazamakuru gikorera kuri internet. Iki nicyo atangarizaho ibijyanye na politike yo kurwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Ahanini mu bayikurikirana barimo na bamwe mu banyepolitike bemeza ko yuzuye urwango, ingengabitekerezo ya Jenoside no gushyigikira ibikorwa by'iterabwoba birimo n'ibishaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Tariki ya 28 Mutarama 2013, Padiri Nahimana yashinze ishyaka rya politike ryitwa Ishema ry'u Rwanda, we aba umuyobozi mukuru waryo. Icyo gihe yakomeje inshingano z'ubupadiri azihuza na politike. Padiri Nahimana yakomeje kugaragaza ibitekerezo bya politike yuje urwango, ivangura n'ibinyoma bigera naho yumva ko yayobora Repubulika y'u Rwanda. Tariki ya 23 Gushyingo 2016, we na Nadine Kansinge na Nkurunziza Venant bari bateganyije kuza mu Rwanda gutangira ishyaka Ishema ry'u Rwanda no kwitegura ibikorwa byo kwiyamamariza ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Gusa bahageze muri Kenya ntabwo bigeze bagera mu Rwanda. Nyuma yo gukubita igihwereye bagasubirayo amaramasa, Padiri Nahimana yashinze guverinoma igizwe na minisitiri 14 ndetse avugira imbwirwaruhame imbere y'ibendera ry'u Rwanda. We yiyita ko ari perezida w'u Rwanda kuva mu 2017, minisitiri w'intebe akaba icyegera cye. Musenyeri Ntinyurwa Tade wari umushumba wa diyosezi ya Kigali muri 2017 ubwo yaganiraga n'umunyamakuru yagize icyo avuga kuri uyu Nahimana wiyambuye imyambaro ya kiliziya, anagaragaza ko ibyo arimo ubihabanye n'amahame ya kiliziya kuko aho kunga abantu ahubwo abatanya. Yagize ati "Upadiri cyashinzwe n'ukunga abantu n'Imana nabo ubwabo. Sinumva ko ishyaka uriya mupadiri yashinze ryunga Abanyarwanda. Nagiye mbona ibyo ashobora kwandika, numva ko atari ishyaka rihuza Abanyarwanda." Uretse kandi uyu Arikipesikopi Musenyeri Ntinyurwa Tade na Musenyeri Bimenyimana wari umushumba wa diyosezi ya Cyangugu, Nahimana aherewemo ubusaserdoti ndetse akanayikoreramo ari padiri, yavuze ko ibyo Nahimana Thomas yarahiriye imbere ya kiliziya n'abakristu yabirenzeho, ubu akaba akora ibihabanye nayo. Kugeza ubu Nahimana nubwo atashyiriye impapuro zimuta muri yombi, nawe ari mu bakunze kuvugwaho ibyaha bifitanye isano n'ingengabitekerezo ya Jenoside, ukwiza urwango no gukwiza ibihuha. Padiri Nahimana kandi ari mu b'imbere bamaze iminsi bakwirakwiza igihuha ku buzima bw'umukuru w'igihugu Paul Kagame, aho avuga ko yapfuye. Ibi akabivuga akoresheje imbuga nkoranyambaga nka Facebook ndetse na YouTube. Igikomeje gutangaza benshi mu bakurikirana uyu mugabo bavuga ko uyu mugabo ashobora kuba afite ikibazo
kijyanye n'imitekerereze cyangwa se ubusazi umukuru w'igihugu ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa cyenda yagaragaye yitabiriye irahira rya perezida wa BAD Banki Nyafurika itsura amajyambere.